ngo badabadaho tabadaho. Rurimi rukoreshwa mane wari uzi kuririmba kirageye wumva uzi kuririmba eh aho ngaho none se ka ibintu biturimo twese ari imano waramutse muganga mbese warose ikimuganga wayumvise aho ngaho badabadaho bisobanura ngo cyade mana rwo no rurimi rukoreshwa hari ya okay noneho bivuga iki ndavuga ati amafaranga twara yabonye na sina tatizo na hela tu sina tatizo nge nacyo ndufitanye n'Imana yaramaye byararangiye ndanayishimira reka mbe nibere hano kwisa ibindi tundemere imbere ya kamera kugira ngo tumenye ko ufite amafaranga nge nana guha nge nana ibirenza amafaranga ndayagendana reka bandemere ibi bintu si bifaranga niba vumubwira ngo ndemeramo amafaranga jewe nge ngendana aya nayo kuvuga ngo mfasha abantu ngo ndemera turebe ngiye nyina na kuremera noza asaka bandari yewega ibi byose ni ibi ni bikize yewega ni ibintu tamenya ngo ni ibiki ari nk'uyu mwana witwa ngabire garase akubretse gato uyu mwana banze umwemera wo muri misi Rwanda so kumwemera ngiye nemera ibitekerezo bye uri mwana uwumvisha binavuga ngira ngo wamugira misi wisi Tarese udiriya ndirimbizaza ari gospel kuko twumva ari bya ibiri ya nko kumva Jerusalem wabona mino minsi namukuru wa yakivuzeho super manager mino minsi ari umuntu bita Bruce Melody yaritoye arayenda akuvugira ati Medina de Ben nabanebwe ikintu waracyumvise cyo naracyumvise aha uwo ukivuga iki kwa Melody aragiye akavuga icyo kintu super waranyirukanye Eh narize cyane rwose. Nize na neza cyane rwose mu ishuri ryiza cyane. Eh wizangaye. Ubuso bo ngobo. Bo mfite street ni vasta. It's your boy, your brother from another mom, kick on AK expert and the mic. To the K, to the I, to the N, to the G. Expert King 23, itunsanga ku Instagram twiganire no kuko yemeze ndetse following na 3DTV ku Instagram gata 2DTV. Mu byumva neza ko nimeze. Abana bayo majyarugura majye France zubera njya zuba turabasuje mu mujyi wa Kigali abana bayo mu diaspora nyarwanda majye fuyu mugabane wa Afrika majyarugura mugabane wa Afrika ndetse ni murasira zubera njya zuba. Isi yose turasuje bari muri Amerika abantu dukundana cyane yo muri Sweden bari muri Poland bamaze giye batwandikira bavuga ngo ibintu mwihaye bona muzabishobora All right akakanya umuntu mu mubona hani imbere yanyu ni muri umuntu w'icyamamare nawe akaba ari icyamamare bona ndi mubona ni umugabo muri umuntu wa super manager amwita pirata ariko ngo yararigurishije ya man meze bitese fresh kabisa muna uri na swag na mutima wa mu kabisa bana gakote wifunze tuba twifunze haramutsa kabeho bo nako tugeze mu zabukuru tugomba kugira mungenge ikintu kitwa ipantaro nziza kagofero keza yawana urakiye cyane bisa neza byatare umusa tukugweho rero yawana numvaga ari ngombwa ko nkwegera tukaganira karibu rugo n'urugendwa kabisa sinzi ukuna umuntu yandi yakara arambwa ati hariya muri umuntu wa super manager ari ku gikorwa kirenze igikenewe ndavuga se super manager ko tuzi ko ari ugira inote noneho muri umuntu nawe byifashe bite ndavuga reka nze nkomeke usubonye ko nje nkuri inyuma se nabibonye aho urya bunono main yo nguye uri ho uzuza inzu iyi nzu ugiye gutaha bimeze bite wa mbo iyi nzu ni amasaziro kagenda inzu na masaziro urabona umuntu abageze mu zabukuru nyine umuntu ateganyirije hazaza cyo zabubundi uragitegura ntabwo rero urahategura cyane kugira ngo ibintu bigende neza zasaze neza ku buryo nta mpamvu yo kugenda usaba wa wimye nuko usaza utanduranije n'abantu ari wo wimye asubwo wababura we ntabwo wababura ibintu byari byarakomeye ngenzira umuntu wakwima undi buriya rero arushobora kumwima atari impamvu zawe ziguturutseho niyo mpamvu ntashobora kwima umuntu kubera ko mba nzi ko igihe n'igihe nzamusaba ntariho arari hanze ni kuvuga ngo usaba wo wimye niba ngo wimye ukima uwaguhaye
ubwo sempe sibindi je naba nkubeshe cyakora mwese muratwika ari ari mukuru wawe ni ibintu biturimo so gutwika ni ibintu tuba dufite dusohora duha abanyarwanda ibigabira twiga ko aya so gutwika none se kibikorwa byivugira yasunda amafaranga muryango wanyu muyakura he ni karemano eh twebwe ubundi arireze ubundi ari nzara ari amano mbese materiyeri zikoze umubiri wanje ni umugisha w'Imana nakindi pe ashaze kuko asoma maraja mwakize oya harya ngo ni kwande papa we ngo ni gakumba nawe gakumba eh aho no kwa gakumba mwarakize none se ko twega twebwe umva ngo twebwe ibintu byose bidukoze materiyeri zikoze ni umugisha cyakora none none iyi nzu urano kuntu yubatse neza fresh nubwo tu nubwo utarahakora isuku waruje kureba nyine ko abakozi bawe babigenje neza ibintu ari mahwi tavuga ati rekorone ka tuze turebe iyi nzu ifite ibyumba bingahe ifite ibyumba 4 eh ninde ubona nakitwaye nk'umusore nkanje nyine ahazaza hanjye ubona ko yubuye asibise bise bintera amatsiko kwanza ufite imyaka ingahe shaho cyangwa singeze mu myaka harimo akantu imyaka 29 buruba wasunitse harabura umwe ngo nibite naranika kandi buje umuhungu wese yageze mu myaka 30 akayirenza ahita banira iyo mubajije ngo ningahe nitarane yageze 32 nitarane tatu ni tatu yewe ni tarana biterwa n'iki ubuso kwarenza tarana nta mugore ufite ntabwo uhora neza ya pirata rose tambeshye ubu ngubu nta mwana ufite oya umwana umeze ute se wo kubyara umwana wabyaye umwana wabyaye byo ngibyo ni ibindi bintu ubyo ni ubuzima bwanjye bwite mbabarira kabisa supermanager nawe afite se supermanager za mushaka kumwibaza kabisa urizumuza inzu utambeshya yubakije nk'amafaranga aya ngana ntabwo ari menshi miliyoni 20 ndumva 20 zirenga aya wivuga washyize ku mikuru mikoro batagira ngo ngura beshye iyegereze mikuru uvuge neza ni miliyoni no tu miliyoni 20 kandi tu miliyoni 20 se inzu nziza gutya miliyoni 20 ubwo sinakiza ikibanza kuyizamura gusa ntabwo ikibanza nagishyizeho kandi turabona hasigaye ikintu bita jaride yonyine jaride nayo itangiye kumera ako nta bintu biba birenze none se ko byose byitangwa n'Imana aya mafaranga wayakuye hese ubu aya mafaranga bisaba gukora tuzi ko super manager amanaginga abakinnyi super manager araririmba super manager ikorera utuntu nk'utwo ngo tutumwe kubita inoti zifatika kandi yarabivuze ni umukire wowe aya mafaranga yavuye okay gye rero ahari amafaranga nayakuye ntabwo nayakuye nge narakoze kubifatika kuko kenshi na kenshi igihe ndi umwubatsi ako niyo mpamvu rero wanayubakishije makeya nta muntu wakwiba inote oya ntabwo kirazira itafani mba ngifitiye urumva iba ati mba ngifitiye iranyuma ngifitiye ni ibintu biba byoroshye cyane ariko ubwuko ngende umwe injeniyeri ndubakisha numva wese yaba redi diaspora iri hanze yabigira ati azaze nzamwubakira ku mafaranga make dufite amakuru ko hari n'inzu ya Bruce Melody ugiye kubaka iriya ne turimo turanegosiya ku mafaranga ariko byaga byakuna buriya ndayubaka ubu ni mba ngufite amakuru n'utarubizi twigende rero mu myaka ya mbere tukuzi nk'umuririmbyi tukuzi nk'umusani ibintu byaje kugenda bite kugira ngo tukubure mu kintu cyitwa industry none tuze kukubona ibintu byo kubakisha usigaye uri wibereye umuherwe uraho industry yo mu Rwanda tumaze kuyubaka tubategura ikibuga abana baraza baragikina benshi bababona bamahoni boni baragiye twe turi abasaza b'ikibuga nawe se wakoze ku bw'amahoni boni cyane nkuzi hari indirimbo nzi wakuraye na amaji ya zamani harya yitwa umupfumu ni natwete gisa kinganze ne wari kuri karaza iriya ndirimbo waravuze utereka nyikoye n'aba jama urayishyura birakorwa ariko nta jwi ryumvikanyemo yego ku mana yanjye ijwi ryarimo kuko mama jari igitero cya gatatu gisa kinganze mukira kuri karasi egereze mikore egereze ibindi bitero byose ndabyikorera indirimbo yo gatatu
Urayonze bije muri muzika. Okay, nako. Eh, okay. Hari Karas ravuga ngo waramutse muganga. Mhm. Mbese warose ikimuganga. Eh. Wayumvise. Aho nga. Mane waruzi kuririmba kiranye. Wumva guzi kuririmba. Eh, aho nga none se ka ibintu biturimo twese ari imano. Talent is better than industry. Sibyo. Burata ibintu byose inganda zapfa n'ibiki byose bikarangira ariko buriya imano nabwo ijya yihishira n'igi nasaza. Urahatwitse ko ne wasugutwikana n'ibisanzwe. Ano umuziki hari n'indi wakoranye na uriya mukobwa n'indi hari. Tony Unique. Ah itwa nzagaruka. Ariko je umuryango wayo ntaro dashakira amafaranga. Oya biranirwa biturimo gutubaduja ngo duhe abanyarwanda ibyo bashaka. Sibyo. Hari umukobwa wigeze kumbwira ijambo witwa Ingabire Garase. Mhm. Sibyo. Mhm. Je bona mubonye numuba miss. Yarambwiye ati burya. Umuturage mwiza w'igihugu nabwo atekereza ngo igihugu cyanye nge kuki kitamfasha ahubwo umuturage mwiza aravuga ngo igihugu cyanjye ngifasha iki ekagene ayo niyo magambo yambwiye ariko ubwo kuyambwira amagambo ahantu byari bivuye ndakubwira naho bwa mukobwa njye ubunetse nabonye mu bamise ariko nta kindi kintu twahita tuziranye twahuye umunsi umwe gusa mbwira iryo jambo ndamutavugane mtankira hakabo ndavugane koko twari abana baba bafite ubwenge ndi karemano naho ngo byaturutse naho byaturutse niyo mvu nase mvugane rero kugira ngo ufate ikintu kikurimo ugomba kugiha umvuga ati mfashe iki Rwanda igihugu cyanjye cyambyaye nagihaye byari bindi mukane nzi neza ko indirimbo zanjye uzumvise arimo ubutumwa gusa ni ubutumwa ewan abataririmba ubutumwa rero bihangare baza babafana babaririmba ubutumwa sibyo no mwino misi nago gipfa kugaragara mu muziki ubu ngubu ni nk'iki kintu wumva ushaka kugaruka mu muziki ukora wenda cyase ushaka kwihebera wenda nyuma y'umuziki. Okay, ndashaka nimara gutungana neza gushaka abahanzi nk'abamanaginga bona umwana ufite tala amumanaginga nkamuzamura cyane. Ubu ngubu urashaka kwinjira muri management nawe? Niyo nshaka kwinjira mu minsi iri imbere. Umuryango kwa gakumba ko mbona wajujira. Oya nubwo ngo super manager azajya mu bakinnyi. Ugiye ngomba kujya mu bahanzi kugira ngo dutange. Dutange n'ibitekerezo, sibyo? Dutange ibitekerezo, duha abantu ibiturimo, tubahoye tuzamura igihugu tukimenyekanishe. Aho kitarajya nzira, aho se cyarahageze ariko tucyajya ngo noneho tukimenyesha mu myidagaduro. No, wana super manager nawe tumuzi. Mundirimbo. Ana irindirimbo imaze iminsi iri trending. Wenda we ko kuri Murumuna we uranayize. Sibyo? Hari abantu benshi bagiye bayikritika, bagiye bagira gute mbwira. Iyo ndirimbo urayizi? Ndase kafite ndirimbo nyinshi zihitinga. Iri aririmbamo ururimbi twese rwaducanze. Ngo badabadahu. Hey, Ruranu rurimi rukoreshwa mu gihugu cya Igaliraya n'Ibetrehemu. Nushobora kwinjira kujya kureba aho Yesu aho Yesu yarapfiriye utavuzirira jambo. Rega ngiye ngo rivuga gute? Niyo badabadahu. Niyo ryanitse rero Igaliraya kuri ku marembo yinjiramo indani. Arizo ngo badabadahu. Niyo ryanitse. Isobanura bano bantu bahora babyigana ba Maji ba Bruce Melody bande bose bagiye babyigana. Buriya ni ukuvuga ngo bahageze bakwinjira gato. Oya bakwinjira hariya nta kibazo. Kuko already barabivuze. None se cyane. Amaya da. Ariko ntabwo bazi icyo bisobanura nicyo kibazo. Risobanura iki badabadahu? Badabadahu bisobanura ngo urakaza neza muri Kristo. Urumva? Yeweka musobanura ari umusore arakabya none se gusobanura bitariho uzajye no kuri Google wandikemo badabadahu uzabona ngo urakaza neza muri Kristo ntabwo ushobora kujya rero i Betelehemu cyangwa i Galilaya iryo jambo utarize. Oya kirazi badabadahu kaze neza i Betelehemu
Naga ni kaze neza. Ikaze muri Kristo. Muri Kristo. Yewe ke yewe. Mbega mbega umusore. Hana rakabya amwita Pirato. Oya so gukabya. Men, shanga uranyemeje. Nu kaze neza muri Kristo. Ikaze neza muri Kristo. Ubundi bari bahora bamusereza ari bose ni kaze neza muri Kristo. Ibara nije mbo niko risobanura nyine. Nabo nago bababize. Umuntu wese yigiye yivugira ahita yigira muri cyane none ugeze yego se giye kwinjira aho Yesu umurambo wabushyize avuye ku musaraba ehe ni byo jambo rihanditse neza kuri rwa rutare none se riri yarinda hari badabadahuru ni bari chadabahuru chadema narwo no rurimi rukoreshwa hari ya hari ya muri Israheli ehe mu majyepfo ya Israheli ehe ubwo mu majyepfo ya Israheli ni za nihera nako nahiye bajye ariko naje uryo rivuga iki iryo ngiryo chademahu avuga ati ndabakunda niko bisobanura cha murabesha tugira dute murabesha chademahu bago ndagukuye okay noneho bivuga iki ndavuga ati ni nge mwami n'umukiza nawe uzaza kwa data namujyaje Oya. Ndumiwe. Oya. Reka umuraja oya tugomba kubigisha. Yaba poso yongare kuba ngo yo. Oya, tugomba kubigisha. Izana ndimi z'abantu. None se hari yahantu tutwara habaye. Ndi kubakibayemo. Urumva rero nabwo bavuga ngo ndimi cyane rwose. Dukoresha cyane tuzi. Bara rero babumva ngo bakagira ngo wenda ni byo gusetsa. No. Indimi zivuze zivuze. Icyo bizi byo bizi. Bada bada huru, chadema huru, ni huru byose. Azoni, ubundi mu byukuri izina ry'iriya ndirimbo niri. Ni iyi. Ririya ndirimbo buriya rero. Iriya ni freestyle. Yindirimbo cyashyiye kuza. Cyakora ni freestyle niba ngo niki we n'ikimenyetso. Bavuga ngo ivuge. Umuhanzi bavuga ngo ivuge. Batubaha akapera. Ati bada bada hu. Chadema hu. Shaka kumba yabyaye abasore hano. Oreze udiri andirimbo zaza ari gospel. Kuko twumva ari bya ari bya Israel. Ibiri ya nkuko mva Jerusalem. Zandirimbo za zo muri Afrika y'epfo izazari gospel ishimira imana kimaze kubaha amafaranga amafaranga twarayabonye na sina tatizo na helatu sina tatizo nge nacyo ndufitanye n'imana yaramaye byararangiye ndanayishimira reka mbe nibere hano ku isa ibi tumemere imbere ya kamera kugira ngo tumenye ko ufite amafaranga nge nana guhanje nani birenza amafaranga ndayagendana reka bandemere ibi bintu si bifaranga niba vumubwira ngo ndemera mu amafaranga jewe nyangendana aya nayo kuvuga ngo mfasha abantu ngo ndemera turebe nge nge nana kuremera noza ka asaka bandari yewega ibi byose ni ibiki yewega ibi bintu tamenya ngo ni ibiki amafaranga sinzi umubare wayo ariko kwagaragara nk'ibihumbi 200 noze 200 cyangwa wajya haruka yatoragura urandemeye ayo ntabwo ari amafaranga yewe tuba turi aho ngaho kugira ngo umuntu ufite ikibazo tumufashe n'abantu umwe mwe mukurikira 3D baremeye umunyamakuru bita King nebino nagaro kugira gusa imana imbabarire ehe uburijya unankurishije nikosa ahuya ne ubundi bibiri iravuga ngo ehe ikiganza gitanga ehe Ikiburyo n'ikikabimenye. N'ikikabimenye. Ariko rero none se gyewe n'igiye wenda ahubwiye undemere kwa kuri umukire. Nako umuryango wo kwa gakuba muri abakire. Supermanager ni umukire, uri umukire. Nta mpamvu yo. Okay. Aya saa saa ugutse kumarange buriya. Ayo aho itwa no turuntu umuntu abayifatisha bwo gena rya muri karitsiye uhora n'umuntu wenda ufite ikibazo runaka umufasha. Kandi koko nabonye ramukuru wawe agenda ahereza abanamba amafaranga abakarani arata nyine hari ukuntu bora mu buzima umuntu aba yarabayeho ugasanga nubushaka kureba umuntu ubabaye urugero ari nk'uyu mwana witwa Ngabire Garasi akubretse gato uyu mwana ubanze umwemera muri Miss Rwanda so kumwemera ngiye nemere ibitekerezo bye n'ikiganiro yagiye nyine uri munyamakuru wo kuri televiziyo ya kabiri
cano tu kesi tu uramwana umvise binavuga ngira ngo wamugira misi wisi singubeshye ariko ubanze ushaka no gutereta si gusa oh, yeah. Gratu uvugisha ukuri nge ongewe nabwo rugutereta my friend sinanamuzi no kuri kwimana nawe niyo mwahuruza namubaze ntago muzi pe gusa wimana grace bamwita grace ngabire ehe nibyo ngibyo yambara yambara nimero yambara nimero 7 sinzi nimibare bambara bari sinjya mbireba ahubwo iryo jambo ugeze kumbwira yarafuze ati akubanze uyu mu misi umuhuru yewe n'umuntu bita mutabazi apotre mutabazi uramuzi nawe nzi nawe nzi rwose abazo ngenda gusa ngiyewe ngundi imana ngunda rwuvuga ibintu by'imana apotre mutabazi ukunda gutwika kuri YouTube nawe nawe nzi pe naba ngo ndi ba YouTube ryari ngiyewe Komba ndi bize mu kazi mba ndi bize ndi gozo wa mwangu ndi mbona changira yaje ngo ndi murabwira abafundi ngo bakubaka najya kuri YouTube ngo nazayibonera umwanya cyakora nda umunsi nagufashe kabisa cyabonaga bitari moneza wafatishije kabisa mutabazi tuzabahuza nawe yemera abantu bafite ibitekerezo nk'ibyo ngiye buriya reka nkubwira akantu gatoya buriya buriya mukobwa impamvu nkubwira ngo twege turafasha Uriya mukoga kugeze yigeze nari ndimo ndubakisha ahantu hariya mu hariya iremera mukoga mbona ciyeho abahagaze kuri baba baba abantu bafite bumuga bwo kutayibona bagiye babana n'ubumuga bw'amaguru mbona amuhaya amafaranga noneho imbere grace ari umuha amafaranga mbona muha amafaranga noneho ageze imbere gato ya mbona hari umumama wundi wari wicaye afite abana babiri bimanga mbona umukobwa avuye kuri moto aragiye agezeyo mbona nge ngira ngo ni kwa kundi babantu babashaka gutwara abana mbona afashe wa mama aramuga ati ngwino nkwereka hano tujyana urumva nicyo cyatumye agukurura byose cyane n'uno ngenda mukurike ngira ngo we nagiye gutwara hari nibise yanabana mama aba ngira ngo agiye gutwara abo bana abo nagiye kumugirira nabi mbona binjiye mu ishopu y'iki icuruza imyenda y'abana mbona umugo umumama mugure birabye ibimyenda y'abana amadayipa amapampegisi amarangete ibintu by'abana nyine none mbaza umumotari ndamubwira nti se mota uyu mukobwa umukuye uyu mukobwa rero jewe mukuye iwa asose mu gipango aranega arambwira ati nge ngenda mucisha ahantu abantu bafite ubumuga babicaye basaba Ubu nguyu twazengurutse umujyi wose ntari ubwo byumvikana ko wamukundiye umutima mwiza na kindi pe no gutekereza ko yafasha igihugu reka tugendere kandi kanoneho wabona muri no minsi namukuru wawe yakivuzeho super manager muri no minsi hari umuntu bita Bruce Melody yaritoye aragenda akuvugira ati Medina de Ben n'abanebwe ikintu waracyumvise Kiro naracyumvise. Aha, ukivuga iki kuba melodie aragiye akavuga icyo kintu. Sha melodie nawe aho abantu yararengerewe. Kwita umugabo ngo ni umunebwe. Uyibuke ko ari boss wawe. Oya, boss se wanje yaranunze. Eh nawe ariko uyibuke ko agiye ugiye kubakisha leta. Oya kareke. Nose ukuri nose n'ubuntu angiriye muhwe. Nuko nabyize kandi nabona nashaka nose n'ubuntu. Oya. Ni kashikashi. Ni na mafaranga. Rero dago yambwira ngo yambuze cyo yambuza kuvuga ibyo ndeba. Hari ahantu yakoze amafuti. Gusa na mugabo utaje amavuga ngo amafuti mugabo nibwo buryo bwe ariko yavuza amafuti. Ampaye nka data. Sibyo. Aromero dimuzamu. Icyo na upgrade Ben na Medi kavuze ko ari abanebwe. Buriya Medi ni umugabo buriya ni umugabo. Ibyo uyu mugabo yateye ivi. Tayari abayinjiye mu kindi cyiciro buriya Medina uko wenda ari umwana utarasaze kubikomeza ariko ubundi Melody yakomeye kuba ari mu nyiko ikagenda cyane rwose kuko ndira jambo rirakomeye uzi kwita umugabo ngo numune bva ngo n'inshingano z'urugo nagazazishobora ubyumva ibintu biraho my friend none wowe wowe ubageranya gute geranya Medi na The Ben ujyanye na Melody na Noza na Medi Nago hari ibintu bitagererenya. Ni muri music ariko. Muri music. Ni ibintu bitagererenya n'umunsi numwe. Ibyo ntago ari ibintu wabigereranya. Yika. Ni ukuri kw'Imana. Ikiri hejuru ikinini iki? Ariko subwo kuko wafata umuntu uri roko. Urumva? Ugafata umuntu international. Medi nagiye Tanzania ahantu hitwa Morogoro. Babambwira ngo mubwire. Ari indirimbo ngo zamubwire. Ndabwira ngo mubwire. Noneho njya ahandi hitwa Arusha. Ngiye kujya za Kilimanjaro numva umukobwa arahamagara ambwira w'umumasa arambwira ngo
andirimbira akaririmbo sirori kakandi ngo rikwa ngo sirori sinarimbi eh slowly ngo siro navuganye se izo ndirege ntago nari nyize pe ngo sirori ngo medingo frongo ametoke ya Rwanda igihe tunamupenda sana sijuwi nini navuga ubwo hanyitangira amatsiko yo kumureba igi buriya Tanzania ni igihugu kirenze kiza nabahanzi bakomeye cyane kiza mu bihugu bitatu mu Afrika bari cross baraza bari cross bansanze yo bafite bansanze gyuni tose yansanze yo ba asha ba aba byonse bose bansanze yo sibyo icyane igihugu yo cyagutumiye uburenze oyo ba wakize byabyarangiye okay byumvikana yo ko kuri wowe medi ararenze Okay. Reka twigendere ku kindi. Uvuze Tanzania. Tanzania wowe na super manager mwarahabaye. Cyane igihugu cyacu cy'amavuko. Eh niho mwavuke. Aha. None no super manager yarabaye anahabera umukire n'ibiki. Nawe muraho mwigeze mubana. Twarabanye cyane gihe kirekire. Cyane mu mujye wa Mwanza. Mu mujye wa Mwanza. Mwahabanye nk'igihe kingana gute nk'imyaka ingahe? Twa myaka myinshi myaka yigera ngo muri ine. Ariko ngo mwariho mushakisha ubuzima byari bitaraza. Eh byari bitaraza byo rwose. Ntasaba ngo twiyemere twe dutinya Imana. Mungu si yasumana Imana agari umuntu ariko byaje kuboneka ni Imana itangira igihe. Ehe. Yes. Mubara icyo gihe rero mwari mubanye mute mu buzima bwo gushakisha. Oh ubuzima bwo gushakisha bwa gisore. Eh umuntu nyine arashakisha ariko akaza gufatisha. Kandi Imana iguhera igihe. Eh. Ari amakuru avuga ko mwigeze gushonja bya danje. Je sais ibintu bisanzwe ku musore no ku basore ibyo nari ngo byitaho inzara ubundi mashakisha ubujima na inzara nago yitaho ngo yarabakubisa ariko arakwirukana muzi yaranyirukanye super waranyirukanye ariko so kunyosa so kunyanga sumva yarambwiye ati rero wa pirato akanyoni katagurutse nikamenye yo bweze wa mugani w'abanyarwanda va ahita nyereza Zambia Yagajene eh ndahibuka akoreza Zambia eh natike naki sha ariko gusa nibyo ko eh nibyiza cyane bara nabyo ndabi respect kabisa eh byatumye kwirukana uragenda ujyayo umenye ubwenge se urakora amafaranga araboneka nese urabona iyi nzira hangaha yarubatswe n'amashashi urabona yari amashashi cyangwa no murenge wanyubakiye ariko ibega babirakabya eh Nose mwaje kongera guhura mute waragiye Zambia ari Tanzania we yahise agi Bugande yahise agi Bugande avuye Bugande aramubwira ngo yaje muri Afrika yepfo duta duhura muri Afrika yepfo Pretoria twabaga munsi yagereza rwose Pretoria rwose tore twibereye buri super manager yabaye no muri South Africa twabaye nk'imyaka 2 cyangwa 3 amahenga none aza kuza Uganda gute se Yoya yabanje yavuye Uganda itaje South Africa. No wowe muza guhurira he? Tutaguhura muri Afrika ifa ko Zambia ari muri Sadeke kuva Zambia ijya yongira ngo n'amafaranga 40,000 byaho ngaho. Ibyamanyarwanda ujya muri Afrika yepfo. Jobeke ya. No ubwo muza guhita mugarukana Uganda cyase mwese mugarukana mu Rwanda. Kwese tugarukana mu Rwanda. Muri tamwongera muri abana se? Eh twarongeye turabana. Yari yarakwirukanye. Nazo oya soya nagaruka kunyuka na ko none se papa wena jaho kubwira ati mvire mu rugaka atakwanze akubwira ati genda genda ni yabitinyuka ahubwo mu buge yatakwirukanye ngo uje gushakisha ubuzima nawe ubuzabe nk'umugabo ahubwo yabakwanga hoye byose bibaho ni atari kweli yeah nyibwira gatoya rero ku izina rya Pirato witwa Pirato ariko hari n'undi muraperi witwa Pirato Ubivuga ko waje ngo kugurisha iryo zina ntabwo narigurishije ntabwo narigurishije gusa hari umwaka nabayeho bize mu muziki nk'uko ngo nyine wumva ariyo yari umufana wanjye noneho nyuma ngira ngo hari n'ikindi kinyamakuru kigeze guhuriraho ndi muha mu bwanjye nta kibazo jyewe ntabwo ndi cyane mu muziki nabaye we rijyane rikomeza numvise uri umuraperi mwiza ariko uzarikuze ntacyo yego ubu ari muhaye mba ndari muhaye waramuremeye noneho nakora iki ibintu turabifite my friend ko icyo azo twagusanze ahantu ari hubakira ariko ntago nigeze mbona imodoka yawe ushobora kuba wayisize cyangwa se ukaba wajutaje nayo ufite imodoka kubera icyubatse imodoka yanjye ibyo tubona twebwe icyubatse inzu nta kamodo kugendamo asabwo wabura umuntu muzima ukagura imodoka utarubaka inzu egagenda iyi ni imodoka iparitsa izi modoka zirimo hano
harimo imodoka nyinshi cyane ziparitsa kandi n'umukobwa n'umuntu wese ufite ubwenge ntago wavuga ngo uragura imodoka utarashaka urara ubu ni ukuvuga ngo muri ino nzu wubakishije miliyoni 20 ha ubu ngubu hari kuvamo nka gakompresa ubutemberamo kazuba kompresa nyinshi yewe kompresa nyinshi cyane rwose ako umuntu bitnese basafi bose bande bose babaguza imodoka mbere y'inzu abo ngabo nyine buri muntu abatekereza ukwe sibyo bafite ubwenge buke bamuna tekereza ukwe ashaka ko wenda nari nayo ninzi igenda bashyizeho amapine dore mba mba kinshasa hariya umurwa mukuru ara Kongo ubundi abasore baho bari aba kinshasa bose na bose babafite imodoka harimo amabasi inyuma harimo inkweto harimo n'imyenda n'amavuta nibajya bakodesha kirazira iyo bwije cyangwa saa munani gutyo zimaze kugorobaho arahamagara umuntu akamubwira ati ndaje noge agahita ajya koga yamara ko agahindura agakorera kuri sitasiyo bwije akahita aryamaho ibasaba yifite muri butu n'isabune byose n'ikiroso burariro ni kubona bari bameze buriya rero ese ubundi utameshye ko numva wabaye mu buzima bwo gutarasa ubundi warize nimesoma abantu narize cyane rwose nize na neza cyane rwose mu ishuri ryiza cyane wizangaye ubu se ubungubu mbo mfite street ni vasta ufite street ni vasta yo nayirangije imyaka ingahe neza imyaka 10 irayo kugira ngo uyige baduguye diplome si ibintu biri hafi hano shawo narumiwe koko pe narumiwe tukuzi wenda mbere ya ntuza ya super manager mu itangazamakuru uyu munsi yari yatangiye gusa nk'ukurusha ijwi koko we tukuzi mu ndirimbo za ubugari iriya ndirimbo ubugari wayitekereje ute iriya ndirimbo ari igihe umuntu yicara ubugari bwakoze akazi uzi ko ushobora kumara n'ibyumweru nka bitanu wiciwe umutsima ariko uhindura imboga ukabusingiza ukavuga ati ubugari koko sasa reka rero kugana nawe byari sawa nta nubwo twanarangiza reka duse nk'abasoreza hano noneho ubwo ngubwo tuzongera tugushake tuganire kana sansana pirato kana uratwika koko aya si ubwo twika twese kari ibintu bazisanga gira nka message ugenera super manager ese bara namubwira iki byose akabizi mukandi mu bantu umunsi ku munsi nase ko tubona ku munsi we iki namubwira naho uri imbere y'uwiteka kwesha manene sara gaze cyane ka dushime nano wadukurikiye kuri 3D TV bagende bakore subscribe ndetse bajye banasharinga ubundi tujye twiganira umunsi ku munsi reka tugushimira koze cyane asante bana